Umva sha, ibyo sha, nabonye abatipe beza. Beza? Sha fo, abafite amafaranga ariko. Umva sha, bafite ipunda, bafite ipunda. Ntacyo warenzaho. Sha, none se ndenze nke? Niba ari abana bo mu Ngagara, reka tubakure basubire iwabo nk'ibyo biyemeje. Sha, nabimusanze maze. Ayo turayariye. Ariko sha mama, ni ibintu twishyizemo tutazabivamo. Tuzabibasha, tuzazwa n'iki se? Tuzabishobora kubera ko twabyiganyemo tubishaka. Okay, nabyo. Ese bafite amafaranga? Bafite gutya. Ahubwo wasanga batanarenze, ni ukuri. Ntabwo barenze, aho nyine ku kofi bararenze. Ibyo ntabwo tubyitaye, dupfa kurya inkoko tugataha. Nta kibazo. Ese gahunda ni ryari? Gahunda ni uyu munsi. Noneho nagendaga nta n'ibintu. Ese ko nari nzi ko iyi gahunda ari uyu munsi, ariko nyine nta birenze nta. Ntabwo sha, nyine gahunda ari uyu munsi, ni uko utabizi ubwo neza. Mwese ko mutari mwambwiye? Uba umeze utya. Gusa nanjye meze neza ariko. Ahubwo dushaka barabasha. Cyane nababonye. Si ibintu nari naranababonye, ni bariya, ariko ndi kubona bitanarenze imana. Nyine ku isura ntabwo barenze, kuko ku kofi bararenze. Ah, yes bro. Sha, ni sawa kabisa. Bimeze bite se? Ewane, iminsi myinshi kabisa, ariko man, hari akadeal ushaka ngo dupange. Urabona nyine muri iyi minsi ibintu by'abana, ibintu byo kuvuga ngo iki. Bisobanura uzi ko tujya tugira gutya, nabona nk'amafaranga menshi man, nkabura n'umwana asohokana ahantu, wa wundi se wa baby man, umusore utarenga imisego agusanga se, ni gute azarenga imisozi aguhahira? Kare kuriya mukobwa man, twarashwanye byatara, ahubwo ncomeka pasi man. Mu Kigali se mugiye hehe? Twari tuje kubareba. Sure. Maze amata yababyaye amavuta. Ubwo se ko mbona bisinze, ko mutameze neza? Ah, turi fresh, ahubwo se mwaje muduha imikono, mwanze kuduhobera. Ah, ibyo Ntabwo ntabwo. sinzi ibyanyu. Oya, sinzi uko byagenze, twumva tumeze nabi. Mu nda ameze nabi. Urarwaye? Ahubwo se twakwigira kwisohokera, ko n'undi nta jana? Ushaka ko dusohokera he? Ushaka tujye he? Si ubwo twabona tujya hehe? Twige muri night club man, ibindi birazanye. Cyangwa muri Relax no hafi. Muri Relax epfo hariya? Yigo. Murashoboye se? Siko twaba tudashoboye. Tugende. Cyane. Twe dushaka twakwigendera. Twagera ntari bito. Tugende hariya. Twagiye ntari. Mama harimo sahari. Wasanga yigiye no mu mugabo. Mama, mama aho banza arimo tu, cyangwa harimo umugabo. Wasanga yanze gufunga harimo umugabo. Mama. Ahubwo se ariko mureke no gukomanga, nari nibagiwe kubabwira ko mere hari ahantu yari yagiye, yasize ambwiye ko twigeze tujyana na se, yasize ambwiye ko hari ahantu agiye mana. Ndi kubona kuri telefone wanditse ngo hariya hepfo hari inama y'urubyiruko kandi tutagiye mu bana. Yigo sha, tugende tugendere inama none kubaha abayobozi. Tuze dushobore tugende. Tugiye mu nama. Ibindi turabijyamo. Tuzagahuza ubutaha nyine tu. Oya, turagaruka tuvuye muri. Oya, nituva mu nama turetse tugenda, hari ikibazo se? Nta kibazo. Ese bo nibo bagiye? Tugiye hehe? Niyo se meze uko. Ntabwo tuvuye hasi se abantu bashimye. Sha, tuvuye kurya show, tuvuye kurya show. Hasi ko mbona Gloria yaratuje. Twaba tumeze neza cyane. Urabona se tumeze nawe urebeye inyuma? Ntabwo ari ukubanga, ahubwo ni mwabuze. Mbese Gloria Twashyize mu ruhande. Naje gusanga kwigira sekwe nta kamaro kabyo. Oya sha. Ariko muzi amafaranga bitwa, muzi amafaranga bitwa kugura migire Bisaba sekwe. ubushake chérie. Njyewe inoti ndi nazo. Abagabo ndi nabo, hoteli zirenze ndi nazo, si urukumva karafashwe mani. Icyo muzi ni ugutanga imibiri yanyu. Umva, wowe se ufite ikihe kibazo? Wari wese natubiseta. Aha njye meze ntya, meze Umva, ntya. meze utya. Ariko mureke turahabwa. Ibyo bintu byanyu. Ahubwo muzirirwa icyo. Ahubwo mwisubireho. Oya, icyo bazi gutanga imibiri yabo. Oya, gutanga umuntu ntacyo bitwaye. Umva, ariko oya, ntabwo turarangura se? Oya, amanamba yawe, ibindi tubiraganireho, amanamba yawe. Ntanga umubiri wanjye. Nambaye, ntabwo ari ubusa, ntabwo ari VIP y'abantu bose. Watambuka tukagenda. Ashe, oya, mwigende nitsamu. Muriho neza, umeze neza, nta kibazo. Mbere na mbere, ikintu ngiye kuvuga ni ikintu cyaje kuntungura mu mudugudu wanjye, kandi ku bintu ntakekaga ko byaba. Hari abana bananiranye, abana gutaha amajoro, iyo turi ku marondo ukabona niho bari gutaha, tukibaza ngo abo bana bafite ababyeyi? Ibyo ni no mwabyumva? Baba bafite ariko. Ko ibi bintu biri kuba kandi bakaba bafite ababyeyi, ababyeyi babo nibo bagira inama. Nkatwe abayobozi, uzaja guhana umwana wananiye nyina? Bizashoboka? Cyane, bizashoboka, kubera ko akenshi Gute? nibyo babatoreye reka. Ngaho mbwira. Nkawe nyine, kubera uri umuyobozi, wamuhana tukemera. Ubu se Byashoboka cyane binyuze mu babyeyi, ibyo bintu byakunda, ariko akenshi wakagombye gukomeza kujya ubicisha mu nama buri gihe n'urubyiruko cyane cyane, ugakomeza ukarutumira rukareba. Ubukangurambaga mu rubyiruko. Icyo kibazo no muri comment na gitifu yadusuye, nawe araza aravuga ati: "Noneho ngiye nifuza ko njya n'abo baturage bawe twahora tukagirana inama, nkumva icyo kibazo bafite abo bana se." Izo nzira mbese ni byinshi birimo, kandi ngo ndumva harimo n'abantu banywa itabi. Gitifu araza kubitubwira. Sawa, murakoze, reka tumwakire. Mwakoze kwitabira inama, kubwo igikorwa kibera mu rubyiruko kitari cyiza. Ibyo nibyo byatumye natwe tuza kwifatanya namwe muri iyi nama. Iyo mpamvu rero ndagira mwihe amashyi kuko mwagerageje kuza. Sasa rero, donc ni ukuvuga ngo urubyiruko rwitwaye nabi, ndashaka kugira ngo dufatanye n'ababyeyi, ibibazo byose bihari tube twabikemura. Turi kubyemeranya, noneho natwe tubone uburyo turaza kuba twakosora runo rubyiruko, turugira inama, yewe ari n'ibishoboka n'abajya niwaba twabashyirayo, ariko tukabona umutekano mu baturage. Murakoze. Ikibazo ko twabivuze cyarabaye, kandi turakigwanya ntikizasubire. Ubu ngubu byarabaye, bimaze kuba, ndavuga nti kugira bishoboke katwirememo abantu b'abajyanama n'ababyeyi b'abo bana, tubegeze hino. Abajyanama nabo bahaguruka bakagira icyo bavuga kuri ibi bintu byigeze biba mu mudugudu. Oh, murakoze. Ibi bintu natwe nk'ababyeyi twagerageje kubiyama, ntibadukundira. Murabizi namwe abana b'iki gihe. Ariko nanone mbashimiye kubw'ubukangurambaga bwanyu. Ubwo njye nk'ikintu nababwira nk'aba bana bose, n'ubundi ibyo birara binywa amatabi, abo basireyi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo hawe mudugudu ugomba gufata lisite y'abo ngabo banywa itabi ukayishyira iruhande, ba bakobwa batoya bigize indaya ukabishyira nabyo iruhande. Ubwo iyo raporo yose ukaza kuyigeza ku kagari, tukareba uburyo natwe turayohereza abadukuriye, ubwo tukaza kubikurikirana. Nzabikora. Sawa. Murakoze.